Bihira ni muntu ki, yize ibiki, ubakora iki? Dr Bihira ni umuntu nabanje kwiga ibintu birebana na siyanse de l'education, birebana n'uburezi, mbona n'impamyabushobozi iringaniye ya lisansi. Ndangije njya mu Bufaransa niga ibirebana n'ubuvuzi, ibyo bita santé publique na nutrition, ubuvuzi n'imirire myiza. Ibyo ngibyo mbirangije ndongera nkora ibirebana n'ubukungu, mbonamo masters mu bintu birebana n'ubukungu n'imibereho myiza. Ndakomeza nkora PhD aho nayiboneye Washington DC muri Amerika, mu birebana no kwiga imishinga, project management. Ndangije rero nakoze muri Banki Nkuru y'u Rwanda, nakozemo imyaka hafi 7. Nyuma ya Banki Nkuru y'u Rwanda nakoze muri Minisiteri ya Finance, naho nkoramo imyaka igera kuri 5. Ubundi nyobora umushinga wo kuvugurura za universite n'amashuri makuru, wari uri muri Minisiteri y'amashuri makuru. Muyobora wari umushinga watewe inkunga na PNID, ariho haje izindi za universite n'amashuri makuru, kuko ubona imbere hari Universite Nkuru y'u Rwanda n'andi mashuri atarenze nk'abiri, nka ririya ry'Umudende, mbese wabonaga ari make cyane. Ubwo rero hagati aho nigishaga no kuri universite, nigisha ibirebana n'ubukungu. Murakoze Dr. Ubu ngubu nanone nkaba nyobora ikigo nyafurika cyitwa AFAD, kirebana n'iterambere mu by'ubukungu n'imibereho myiza ndetse no kurengera ibidukikije. Tukaba rero dufitemo umushinga wo kongera ibiribwa, cyane cyane mu guhinga imbuto, guteza imbere akazi kabonekamo, kuzishyira mu ruganda no kuba twazicuruza hanze tukazohereza mu mahanga zikabona amafaranga y'amahanga. Murakoze Dr. Mu by'ukuri ikintu cyatuzinduye tugira ngo tuganireho ni hari umushinga w'itegeko ejo bundi abadepite baherutse guhabwa ngo bazawusuzume, barawusoma ariko bawusubiza abari bawahaye muri Minecofin na Rwanda Revenue, bavugaga yuko hari ibicuruzwa 9 byatoranyijwe birimo essence, birimo nido, itabi, ibintu by'amarikeri n'izindi nzoga zikomeye, mbese ibintu twakwita ko ari ibya Rix. Ukaba umuntu uzajya ugura icyo kintu cyaba essence yaba nido yaba ikindi azajya agisorera, kandi n'ubundi mu bisanzwe umuntu waguraga ikintu gatanga TV y'icyo waguze. Ese Dr. mubona uwo musoro uramutse wemejwe n'inteko utabuje n'ubundi gusa naho ugoye abaturage, n'ubundi imisoro bavugaga yuko ari ihanitse kandi iri mu nzego zitandukanye? Ubundi najya ngo ukosoreho gatoya ibirebana na essence cyangwa mazutu, mbese ibirebana n'amavuta byose ntabwo ari ibintu bya Rix. Hari n'abantu babona nk'imodoka bakagira ngo ni Rix. Hari imodoka za Rix n'izindi z'akazi. Iyo umuntu aguze ivatiri nziza ihenze cyane bayita ko ari Rix, yiruka cyane ifite comfort bayita ko ari Rix. Ariko iyo umuntu aguze agakamyoneti ko gutwara ibirayi, ko gutwara ibitoki, cyangwa akagura imodoka itwara abantu rusange, ntabwo imodoka ari Rix. Ni imodoka mbese ahubwo yo kongera umusaruro, yo gutuma abantu bakora akazi neza. Ari niyo mpamvu rero muri ibyo byose wavuze, icya essence na mazutu ntabwo cyo cyagomba gutanga umusoro, ahubwo ibindi nka Rix nk'itabi ni Rix ryangiza n'umubiri, inzoga ni Rix zangiza n'umubiri, kuko umuntu ariye akanywa amazi akanywa n'umutobe, ntanywe inzoga ntacyo yaba, cyangwa ntanywe itabi ntacyo yaba. Ariko utabonye imodoka ngo utware ibicuruzwa byawe, ntabwo wakwikorera toni y'ibicuruzwa ku mutwe ngo uzayigeza aho ugiye cyangwa uyishyire ku ngorofani. Ari niyo mpamvu rero muri ibyo ndumva kugira ngo wenda intumwa za rubanda zinawusubizeyo, ubwo hari ibintu bitari bya Rix. Ntabwo nawe nawubona neza ngo musesengure, ariko icyangombwa ni uko harebwa ko ibyo bintu bya Rix. Noneho kandi bya Rix hari imisoro buriya igomba kongerwa ariko ntirenge icyiciro runaka. Ubundi hari umunyamerika wavuze ko iyo imisoro irenze 25% y'agaciro k'ikintu
hatangira kuba za forode, ibintu bya magendu mbese byo kudasora cyangwa abantu bagasora batishimiye wa musoro. Ibyiza rero njye mbona ni uko aho kugira ngo umusoro uzamuke cyane ku kintu kimwe, ahubwo hasoreshwa ibintu byinshi binyuranye, umusoro noneho ukamanuka. Ibyo bita gushaka igitebo cyangwa isahane y'abasora, noneho hagasoreshwa ibintu byinshi binyuranye aho kugira ngo umusoro uve ku kintu kimwe. Mukumva ku kijyanye n'uko essence yasoreshwa byavaho, mubaye mugiriye nk'inama abadepite, icyo kintu cyo kuvuga ngo essence bayishyirireho uwo musoro wundi w'inyongera usanga n'ubundi TVA yari isanzwe yishyurwa, icyo kintu mu byo bazasuzuma ntibazagitindeho bazakiveho? Kiriya rwose mu byo bazasuzuma bazakige neza umusoro, kuko n'ubundi hariho umusoro uko amavuta agera mu gihugu angana, ntabwo ariko agurishwa hajyaho umusoro. Uwo musoro ntuzongerwe, wenda uzagume uko wari uri. Tuvuze se mu bijyanye n'imisoreshereze muri rusange, mubibona mute uburyo abanyarwanda uburyo imisoro ishyirwaho? Se mubona bikorwa mu buryo buri fair, babanje kwishyira mu mwanya w'umutungo umunyarwanda yinjiza? Ubundi nta nubwo wagombye kwishyira muri uwo mwanya, bagombye kureba ikintu kitaremerera umuturage. Ariko muri iki gihe usanga abaturage baratakamba rwose, ntabwo kandi natwe mu byo dukora natwe turatakamba, ntabwo imisoro iri hejuru. Ubundi hakwiye kujyaho itsinda ryakwiga uko imisoro ishyirwaho, ntibigume mu badepite gusa, kuko hari ibigerayo wenda ntibabone n'umwanya wo kubira, ariko hakajyaho itsinda ry'abahanga kandi bo mu ngeri zose, bakareba imisoro iriho ubu ngubu, bakareba ibintu byakongerwamo kugira ngo imisoro ive ku bintu byinshi binyuranye, noneho umuntu ufite ikintu ye gusanga ari cyo cyonyine gikurwaho umusoro, ibindi bidasora. Kuko iyo ugereranyije hari ibintu bimwe bidasora cyangwa abantu bamwe badasora, noneho ugasanga ba bandi basora nabo barasora imisoro myinshi inyuranye. Hari ikindi nanyaho tuvugeho Dr. Bihira, hari muri bya bintu twavuze 9 bashyizemo n'ibintu bijyanye n'ibyuma by'ikoranabuhanga, kandi uko mubibona ibyuma by'ikoranabuhanga ntabwo ari computer gusa, hazamo na telefone, hazamo n'ibi byuma bindi abantu bakenera kugira ngo ikoranabuhanga ryaguke rikorwe mu bintu byinshi bitandukanye. Ibyo nabyo ngo bizasoreshwa wa musoro, kandi leta ivuga yuko abaturage irimo yubaka sosiyete ishingiye ku burezi bukoresha ikoranabuhanga. Icyo kintu ntabwo cyazaca intege urubyiruko rwifuza kuzamura ubumenyi bwarwo ndetse n'abashakashatsi mu kwitabira ikoranabuhanga? Birumvikana, nta nubwo ari icyo navugaho cyonyine. Ubundi ikintu cyagaragaye ni uko ibyiza abaturage aba ari abafatanyabikorwa. Umuntu iyo agiye gukora umushinga ubareba, agomba kugira nabo abo agisha inama, agomba gushyiraho itsinda ry'abahanga rikiga icyo gikorwa kigiye gukorwa, noneho ryamara kukiga rikareba n'abagenerwabikorwa, akaba nabo bagatanga inama zabo. Kuko kenshi byaragaragaye, hari umusoro ujyaho cyangwa ibyemezo bikajyaho, wajya kubona ukabona binavuyeho nk'uko byagiye. Impamvu ibitera ni uko wa mugenerwabikorwa ntabwo aba yabanje kugishwa inama cyangwa ngo bazwe, kuko ushobora gushyiraho ikintu tumvikanye n'umugenerwabikorwa ugasanga kirananiranye. Niyo mpamvu n'imisoro ishobora kujyaho none igasanga abantu barakennye cyane, kuko hari no kugira ngo bazamuke mu bukungu, agomba kujyaho ingamba zo kubazamura bakabona na wa musoro. Iyo umuntu abonye akazi abona uko atanga umusoro. Nta muntu waba ahembwa niyo byaba ari nk'ibihumbi 100 ngo niba musoresha ibihumbi 15, 20 ngo mvuge ngo ni menshi kandi arayabona. Ni ukuvuga ko ingamba z'umusoro zigomba kujyana n'ingamba z'akazi, zikajyana n'ingamba zo kongera umusaruro. Ibyo byose bikagendera hamwe, noneho wa musoro ugasanga ntacyo ubangamiyeho umuntu usora. Dusoza se, haba hari nk'ubundi butumwa bwihariye wenda mwagenera abadepite mu bazasoma cyangwa se bakumva iyi video tugiranye, cyane cyane abazasuzuma bakanemeza cyangwa se bakangurira umushinga w'itegeko? Ngewe inama nabagira ni uko batubaza nk'impuguke, natwe tukagira igitekerezo dutanga, kuko
usanga hari igihe baha wa mushinga badafite n'umwanya wo kuwusuzuma neza, cyangwa badafite n'ibikoresho byo kugira ngo bawusuzume, mu gihe hari abandi baba barahuye n'ibibazo nk'ibyo bazi n'uko byakemuka. ari nayo mpamvu rero mvuga ko abadepite nabo bagomba kujya biyambaza impuguke zikabarebera kuri wa mushinga, noneho bakungurana ibitekerezo, icyemezo kigafatwa nta muntu n'umwe kibangamiye, kuko abanyarwanda bose twanagize n'Imana, buriya abanyarwanda dufite impuguke mu ngeri zinyuranye ku buryo zishobora gufasha leta cyangwa abakozi bayo, ibintu bikagenda neza, kuko usanga twese dutahiriza umugozi umwe. Hari ahandi usanga abadepite mu nteko bagomba guterana amakofe, byaragaragaye nko mu Buyapani, mu Buhinde no mu Burusiya, ugasanga abadepite bararwanira itegeko bananiwe kuritora, ariko twebwe turakora byose bigakorwa mu mahoro bigatungana. Ari nayo mpamvu ya mahoro wa mutekano tugomba kuwureba mu cyiciro cyiza, tukawukoresha tukagera ku bintu byiza by'indashyikirwa. Mu gihe ririya tegeko ryaba ritowe n'icyo ngicyo kijyanye no kuzamura umusoro cyangwa se gushyiraho undi musoro kuri essence, byagiriye ingaruka ku migurire n'imigurishirize ku isoko, offre na demande byagenda gute ku isoko? Kuri offre na demande ho ntabwo ari hari ikibazo, ahubwo kiri mu kintu cyo kuzamuka kw'ibiciro, kiza mu bintu byitwa kuzamuka kw'ibiciro mu bukungu, aribyo bita inflation mu gifaransa cyangwa inflation mu cyongereza. Ni ukuvuga ko agaciro k'ibintu kariyongera, nyamara bya bintu byo ntabwo biba byiyongera. Tuvuge nk'ubwo n'umukozi yajyaga ku kazi yishyuye nk'amafaranga 500, azatanga nka 250, kandi umushahara we ntabwo uzazamuka. Ariho rero haza ikibazo gituma bagomba kubyiga neza, kugira ngo hatazaba biza no ku gaciro k'ifaranga bitesha agaciro. Ugasanga niba ifaranga ryavunjaga idolari rimwe ryavunjaga amanyarwanda nka 900, ugasanga birazamutse bikagera ku 1000 cyangwa bikanarenga. Byaragaragaye mu bihugu bidukikije hose, bagiye bashyiraho imisoro myinshi, ifaranga rigata agaciro, ugasanga riri munsi y'ifaranga ry'u Rwanda, kandi ubona ibihugu wenda ari nabyo byaba bikize kuturusha. Niyo mpamvu rero iyo ugiye gushyiraho imisoro, ureba n'uko ifaranga ry'u Rwanda rihagaze, ukareba n'uko abakozi bahembwa, kuko imishahara ntabwo ihita yiyongera, ukareba uko abantu nk'abahinzi babona umusaruro bakanawugurisha. Mbese harimo ibintu byinshi bituma icyo kibazo cyo kongera umusoro kigomba kwigwa neza, kugira ngo kitagira umuntu gitambamira. Dr. ngize icyo mbaza cyiyongereyeho, waruzanyemo ikijyanye no kuba agaciro k'ifaranga, inflation, agaciro k'ifaranga kuba kahungabana. Mwadusobanurira neza mu magambo makeya ihuriro ry'umusoro ryo guhungabanya uburyo bw'imisoreshereze bitagenzuwe neza, no aho byahurira no gutakaza agaciro k'ifaranga? Agaciro k'ifaranga n'ubundi bakabara bakurikije ibintu iyo ufite amafaranga ushobora kuguramo. Ni ukuvuga ko babara inkangara irimo ibintu ugura, noneho bakavuga ati inkangara ingana itya mu mwaka wenda w'ibihumbi 2014 yaguraga amafaranga 10,000, ubu iragura 12,000. Ni ukuvuga ko hiyongeyeho 20%. Ni aho ngaho babarira rero ifaranga ubwo rigatakaza agaciro. Ari nayo mpamvu usanga tuvuge nko mu myaka 20 ishize idolari ryavunjaga amafaranga y'amanyarwanda 500, ubu ngubu rigeze kuri 900. Ni ukuvuga ko rero urebye ikiyongeyeho, ubara yayandi 400 yiyongeyeho ukayajanisha, urasanga bigeze hafi kuri 40%. Ubu ni ukuvuga ko buri mwaka hagiye hiyongera, ya inflation yagiye iba nk'10%, noneho buri mwaka ikagenda yiyongera, none ifaranga rikaba rigeze kuri aka gaciro. Kandi ikintu cyagaragaye ni uko iyo ifaranga ryatakaje agaciro karyo, ntabwo rishobora kukagaruza ngo ku buryo bworoshye, ngo tuzabone wenda idolari nanone riravunja 500 cyangwa riravunja na 800. Uko rizamuka ntabwo rijya risubira inyuma. Ari nayo mpamvu rero ikintu cyose cyarizamura cyangwa n'andi mafaranga y'amanyamahanga,
impuguke z'igihugu zigomba gukora ku buryo cya giciro kitagumya kuzamuka cyane, kuko byaragaragaye hari ibihugu byagiye binanirana nka za Zimbabwe, ugasanga umuntu aratwara amafaranga ku ngorofani agiye kugura umugati, bamwiba ingorofani y'amafaranga akayataha kuko ntacyo yabasha kumumarira. Ni ukuvuga ko rero aho kugira ngo imisoro izamuke cyane cyangwa ubukungu bumere nabi, ibyiza ubukungu twagumya tukabucunga neza, noneho n'imisoro ikabasha gukora akazi igomba gukorera leta, ibyo igomba gukora muri leta, noneho n'umuturage akabasha gukora ibyo agomba gukora rwose nta muntu ubangamiwe.